Iyi ni radiyo Rwanda, ijwi rya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Ndagira ngo ikiganiro cyacu twe kugira kigira kirekire, tutinde ku tuntu tubiri. Akambere ni ku kintu cyerekeranye n'icyo twakomeje kwita amakosa. Tukavuga tuti Repubulika ya mbere yakoze amakosa yayo, ya kabiri yakoze amakosa yayo, FPR gukora amakosa agomba gukosorwa. Ariko nanone twongere dushobora kubirebera mu bundi buryo. Icyo cyitwa impinduramatwara. Amatwara nyine twavuga ko ari uburyo bwo kuyobora. Ibyo byo kuyobora niba tutabibona kimwe nabo bayobora batyo, aho si byo twita amakosa. Ese aho umyitwarire ya FPR uko iyoboye ubu, uko Repubulika ya mbere yayobowe, uko Repubulika ya kabiri yayobowe, ese aho ntibyaba ari bya bindi by'amafuti y'umugabo ariko we akaba abona ari bwo buryo bwe? Ese mu by'ukuri FPR yo ibona ko ari amakosa cyangwa ibona ibyo ikora atari amakosa, bityo akaba ari amafuti y'umugabo, akaba ari bwo buryo bwe, idashobora guhinduka byanze bikunze n'ibigenda ihengamye bikaba bidashoboka? Urabibona ahubwo wenda hakaba hakwiye ubundi buryo kugira ngo nayo iveho, hajyaho abandi nabo bakore ubundi buryo nabo babyumva? Ni iki cyakorwa kugira ngo FPR yumve ko wenda ari amakosa, cyangwa se urabona kuko ari amafuti y'umugabo akaba ari bwo buryo bwe? Ijambo ni ryawe. Icyo kibazo bajije ni ikibazo cyiza. Icyo kibazo uri kwibaza kandi n'abanyarwanda bibaza ni ikibazo cyiza, kuko mu by'ukuri mu byerekeye ubuyobozi bw'igihugu abantu ntibayobora gusa uko babyiyumvira, harimo n'igice kinini cya siyansi, hari uko ibintu bigomba kugenda, sibyo? Ni nabyo bivuga ati aho urabona no muri bihugu by'i Burayi hari abo twita ngo nagosha, abandi ngo naduruwate, sibyo? Hari ukuntu abantu bashobora gutandukana mu kubona priorite z'ibikenewe mu gihugu. Aho ngaho humvikane neza. Politike si ukwikoresha ibyo wishakiye ngo wice abantu bamare, ngo wensitara akarengane, kuko umutima wa politike nyine ni ugukorera bene, cyane cyane biri muri Repubulika, ni ugukorera bene gihugu ibibafasha kwiteza imbere kugira ngo igihugu kigire amahoro. Atari ibyo ushobora kwensitara criminalite mu rwego rw'igihugu, wowe ukagira ngo ni politike uri gukora, ngo uri kubaka igihugu kandi uri kugisenya. Ibyo rero niba ari nako byumva, uri umukriminali nta bindi. Niba wowe wumva uri gukora neza, ibyo birakureba, ariko ntabwo ari ibyo uri gukora. Umuntu witwa umuyobozi, umurideri, FPR nyikunda yiri kuvuga ngo mureke kuvuga umutegetsi, muvuga umuyobozi. Ubundi nibyo byiza kuvuga umuyobozi w'abantu, ubaganisha heza, ubaganisha, kandi ntibigoye kubipima. Kuyobora abaturage bisaba iki? Bisaba ko uba uri hariya ku nyungu zabo, inyungu rusange, ku nyungu zabo. Ni ukuvuga uri kubakorera ibintu bibafasha kubaho neza, kubaho mu mahoro, biteza imbere, bakagira aho batura heza, barwara bakivuza, abana bakiga, bakagira umutekano, bagirana amakimbirane ukayabakemurira, baterwa n'abanyamahanga ukabarengera. Usugize ngo hari ikindi leta isabwa n'ibyo bitanu gusa, nizo bita ministeri regaliye. Ibyo ngibyo rero utari kubikora ngo abaturage uba uri kubafasha kubaho neza, abarwantu bubaka ibitaro ngo abaturage babashe kwivuza n'abafate muri système de santé, abana ntibabashe kwiga neza ngo batere imbere, bamenye, bagire ubushobozi, bagire ubumenyi, batere imbere. Abantu barwana ntubakirana, ahubwo ukenyegeza amakimbirane, baterwa cyangwa se ukabashumura mu ntambara bashiriramo. Ibyo ntabwo ari politiki uri gukora y'ubuyobozi. Ushobora kuba uri umukriminali wicariye aho ngaho, abantu wenda bakagutinya, ariko atari politiki uri gukora. Noneho rero reka tubigarukire kuba Kagame n'ubutegetsi buriho muri iki gihe bwashyira imbere guteza umujyi wa Kigali gusa, wenda igiturage bukakibagirwa. Ubwabyo si cyo kibazo cyakagombye kuba ikibazo kidasanzwe, kuko hari abakapitaliste bumva ko, hari abumva politike mu buryo bubiri. Bumva ko politiki igomba gutangira ku nyungu z'abategetsi, abaturage bakaboneraho. Ni uburyo bumwe bwo kumva ubuyobozi. Hari abandi bumva ko wahera ku muturage ukamuteza imbere, umutegetsi akaba ari umugaragu. Ibyo by'ubwabyo nta kibazo bitera. Ikibi bitangira guteza ikibazo iyo wowe wumva ko inyungu z'abategetsi arizo zigomba kujya imbere, kandi ugashaka kuguma ku butegetsi ku buryo utazavaho. Ibyo bikizwa n'ikintu cyitwa alternance, abazungu bashyizeho, niyo mpamvu bateye imbere. Alternance no kuvuga ngo ugire manda, wowe ibitekerezo byawe ubishyire mu bikorwa, nurangiza uveho, abandi nabo bafite ibindi nabo baze babikore, nibarangiza manda zabo, niba ari ebyiri babahaye nka kurya byanditse muri constitution, bazeho. Muri iki gihugu iyo alternance igihe guhumeka, ukunda ibizaro agira umwanya wo kubiteza imbere, ukunda umujyi azagira umwanya wo kubiteza imbere. Byose ni mu nyungu z'igihugu. Muri guverinoma yacu ikorera mu buhungiro hari umwana w'umukobwa ukunda kuvuga ngo we nabona umwanya mu gihugu nyabone muzambe, hajya bihora bivuga
muzanshinga ibitaro kugira ngo niyubakire za maternity, igihugu cyose nzacyubakamo za maternity. Ndetse kubera iki? Ataho nari ntuye iwacu mu hafi yo mu Kirambo, munsi y'iwacu abagore bahoraga babyarira mu nzira ndi umwana muto, ngumva banyagira buri gihe, banyagirira hepfo aho ngaho, ndetse bamwe bakahagwa. Tibyangiye mu mutwe ku buryo numva ndamutse ngeze ubutegetsi, ngewe nta kintu nakora cyo kubaka za maternity ahantu hose kugira ngo hatazagira umugore wongera kubyarira mu nzira. Nguwo ndamusabira ngo azagira amahirwe yo kujya ku butegetsi, ashingwe Ministère de la Santé, yubake za maternity. Ariko uwo nguwo ntabwo agomba kurenza imyaka 10, ntabwo agomba kumara imyaka 50 yubaka za maternity gusa, kuko hari n'ibindi bizaba bikenewe hagati aho ngaho. Ariko wamuha imyaka 10 akamuha n'ubushobozi bw'igihugu, izo maternity akazubaka, yarangiza akavaho hakajyaho undi ushaka kubaka ibigo nderabuzima kugira ngo arwanye bwake, hakajyaho na wa mwana ushaka kurwanya igwingira. Ibyo nibyo bihaha bituma igihugu kibaho, kikaba mu mutekano kandi kigatera imbere. Ikibazo nuko abantu bafite uburyo bwabo bumva bwo kuyobora. Tuvuge FPR ku butegetsi, yumva igomba kuyobora ubuziraherezo, kandi yumva igomba kuyobora yonyine. Aho rero niho ubujiji buri, niho ubuhumyi buri. Uribeshya gutyo, amaherezo ibyo uri kubaka bigusenyukira hejuru, kandi wigaga kuri kubaka. Ibyo no gukomeza kubirebera ni bibi. Ugatangira kwita ababona bose ko ari injiji, ugatangira kubita ko ari impumyi kandi ari wowe impumyi, kandi ushaka no kubaranda tubajyana mu buhumyi. Nubwo rero ndabyemera ko tudakwiye kureba bari ku butegetsi buri gihe tubareba muri negative, tuvuga ko ari amakosa bari gukora. Ariko amategeko agena ibyaha. Ntabwo ushobora kuba uri gukora ibyaha uri kwica abantu ngo abantu bavuge ngo nibwo buryo bwawe. Ntabwo ushobora kuba uri gusahura umutungo w'igihugu aho kuwukoresha mu nyungu z'igihugu ngo bavuge ngo ubwo ni buryo bwawe. Ntabwo ushobora kuba uri kuvangura abana, hari abatemerewe buruse, hari abatemerewe kujya kwiga mu mahanga, hari abatagize gute uri kwensitara apartheid ngo bavuge ngo ubwo ni buryo bwawe. Izo ni roperi zidufasha kumenya tuti uriya muntu ari ku butegetsi, ibyo ari gukora ni byiza, we n'ibihagije, twe twabihindura natwe tukubaka ibindi, ariko ari muri politiki. Ikibazo ni igihe politiki yatanye ikaba yagiye kwensitara apartheid, ikaba iri muri criminality yo kwica abantu. Aho abanyarwanda bagomba guhaguruka, bagomba kuba maso, bakavuga bati stop, ntabwo ari byo. Ntabwo nzi neza niba ndi gusubiza ikibazo wambajije. Uburyo bwawe yego, ubutegetsi bwose bugira uko buyobora, nibyo, ariko hari za roperi, hari za garde. Ntabwo sinongera kwisubiramo, ndumva nabivuze bihagije. Ntabwo ukora ibyo wishakiye byose ngo uvuge ngo nuko ndi ku butegetsi, ntabwo ariko bigenda. Ikindi cyanyuma, umutegetsi wese ugiyeho, ikizakubwira ko ari umutegetsi ureba ineza y'abenegihugu, nuko atekereza nuko azavaho. Umuntu ujyaho ayibwira ko azapfira ku butegetsi, uwo ni umwami yasubiye mu ngoma ya cyami na gihake. Umuntu ujyaho adateganya inzira zigaragara z'uko azavaho ku butegetsi, abashakira igihugu intambara. Kuko niba adashaka kuvaho mu buryo buteganyijwe n'amategeko wenda yanasinye cyangwa yishyiriyeho, aba ari kubwira igihugu ko kigomba kwinjira mu ntambara kugira ngo kizamwice, bitimara kumwica cyice n'abandi, abashaka gushyira igihugu mu kaga. Ngira ngo ibyo birumvikana neza. Tuzamenya ko abantu bari gukora neza igihe bazajya ku butegetsi, inzira zo kujyaho zigaragara n'inzira zo kuvaho zigaragara kandi bakazubahiriza. Icyo ni icyambere. Icya kabiri, igihe bazaba bari gukoresha ubushobozi igihugu kibahaye bari mu nyungu rusange, ni ukuvuga bari gukora ibikorwa bigaragara koko, byaba bikeya byaba byinshi, ko bifitiye abaturage akamaro, batari kuzuza imifuka yabo no gusahura igihugu. Icyanyuma nuko bazakora uko bashoboye, cyane cyane mu Rwanda, ntibensitara apartheid ngo bateranye abana b'igihugu, ngo turakwanze kubera ko uri umuhutu, turakwanze ko uri umututsi, ntabwo tugushaka kubera ko uri umutwa. Igihe cyose bazaba bari gukora effort ya reconciliation, bagira ngo kandi reconciliation ga namagambo no kupfa kwivugira gusa. Reconciliation yabaho igihe cyose mwakora ko mushoboye, bizanyura mu nzira z'amategeko, bizanyura mu nzira za administration, kugira ngo bene igihugu bose bagire uburenganzira bungana. Ntihagire umuntu ugenda wikandagira ngo ndi umututsi, ngo bari kundeba nabi, ngo ndi umuhutu bari kundeba nabi, ndi umutwa ntibanyitayeho. Igihe cyose bakwensitara inzira zose zishingiye ku mategeko, itegeko nshinga n'andi mategeko, inzira zishingiye kuri administration zitavangura umwene igihugu kubera appartenance ye, kubera groupe aturukamo, icyo gihe reconciliation wayirangije. Nta n'ibindi bikenewe byo gukora amadisikuru maremare ngo turi muri reconciliation. Igihe wafasha abaturage kutarwanira ubutegetsi ngo bicane bamarane, na hano no muri bihugu byateye imbere abazungu ntabwo baturusha ubwenge. Abantu babivuga baribeshya. Abazungu tubaba dore nigisha muri university, ndabigisha kandi singe nyine nshatse, turabigisha, nababereye umupadiri, mbahamba sakaramento, mbakiza ibyaha, ndabashyingira, kandi singe nyine n'abandi barabiko. Abazungu ntacyo baturusha, ntabwo baturusha ubwenge, ariko hari intambwe bateye. Intambara z'ubusabusa nk'izo zo kuvangura ku buryo bukomeye no kwinjira muri criminality barazirenze. Hari ukuntu barwanira igihugu cyabo, barwanira inyungu rusange, kandi washaka gushotora ukoraho bakaba bakubonye. Waba perezida wabande, dore nka perezida ntawe muzi witwa Sarkozy, ubuse ntari mu kaga, inkiko ntiziri kumukurikirana kubera ibyo yagiye akora. Kavuga ati warenze umurongo, sibyo, warenze umurongo. Ibyo ndabyifuza ko byazagera iwacu, umuntu akajya ku butegetsi atumva ari akamana gateretse aho ngaho, umuntu yumva
yumva ko azabibazwa accountability, azabazwa ibyo yakoze, kandi nawe akitwararika kugira ngo abaturage bamenye ko ari kubakorera. Ntabwo rero tugomba kubyitiranya ngo byose ni kimwe. Umuntu ari kwica abantu yabamaze, umuntu ari kwikubira ibyiza by'igihugu ngo yabimaze, ngo ntabwo ari politiki, iyo ni criminality. Abantu yaba criminality financière yaba criminality isanzwe, abantu bagomba kumenya kubitandukanya. Ntabwo umutegetsi ari uwo, ntabwo umuyobozi ari uwo nk'uko FPR ivuga ngo ni umuyobozi. Umuyobozi ni uwitangira, Kiliziya bivuga neza. Umuyobozi ni umushumba witangira intama ze, umushumba ukora neza kugira ngo intama zigire ubugingo kandi zibugire busesuye. Iyo ni Bibiliya, nayo sinayireka. Ngaho nguko urakoze cyane. Reka turuke umunota umwe hanyuma tugaruke dusoza ikiganiro cyacu. Iyi ni radiyo u Rwanda, ijwi rya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. iyi ni radiyo u Rwanda, ijwi rya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Iyi ni radiyo u Rwanda, ijwi rya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. iyi ni radiyo u Rwanda, ijwi rya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Inshuti bakunzi ba radiyo u Rwanda, rero turabashimiye ko mwakomeje gutega amatwi ikiganiro cyacu. Uyu munsi turi ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kane mwaka 2019, tukaba turimo twizihiza imyaka 57 igihugu cyacu cy'u Rwanda kimaze kigenga. Umutumirwa ni Padiri Thomas Nahimana, akaba ari na perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Mu gusoza rero ikiganiro cyacu ku bwigenge, twarebeye hamwe mu by'ukuri uko igihugu cy'u Rwanda byabaye ngombwa ko kigira ubwigenge, ndetse twanabonye ko ubwigenge ari urugendo, ndetse urwo rugendo tukaba tuvuga ko rwatangiye kuri iyo tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi mwaka 1962. Urakomeje rero, rugendo rurakomeje. Nyakubahwa Padiri Thomas, wowe nk'umuntu wabaye ndetse n'umukandida ku mwanya wa perezida wa Repubulika, ndagira ngo nibutse abatwumva ko wowe ishyaka Ishema ry'u Rwanda ukomokamo ryari ryagutoreye kwiyamamariza mu matora y'umwaka 2017, hanyuma unanizwa kwinjira mu gihugu, ndetse hari n'abantu benshi cyane bakomeje kuvuga bati Padiri Thomas ubwo abujijwe uburenganzira bwo mugaragaro, buriya noneho agiye gufata imbunda atangire arase, kubera ko FPR nayo yageze ku butegetsi ivuga ko bayibujije gutaha nayo igafata imbunda. Nyamara wowe siko wabikoze, ndetse mu minsi yashize ufatanyije n'ishyaka Ishema ry'u Rwanda mwongeye kwemeza ko muri mu nzira musubira mu Rwanda, n'ubundi mukaba muri gahunda yo kugerageza kwinjira mu Rwanda. Ntekereza ko ari no buryo bwo kugira ngo ujye gufasha wenda FPR, cyangwa se sinavuga ko ari ukuyifasha, ariko ari ukuyegera no kuyumvisha ko igomba kureka ayo makosa, ukaba wenda wagerageza kwerekana uburyo bundi bwo kuyobora igihugu kugira ngo ayo mafuti akosorwe. Ndagira ngo rero muri kano kanya noneho mu gusoza ikiganiro cyacu utubwire muri makeya abadaherutse amakuru yawe, ndetse unatubwire urugendo rwo kujya mu Rwanda rugeze he. Ese urabona bizoroha, bimeze bite? Ese ubwigenge duharanira ni iki uri bubwire FPR, n'ayahe masomo wayiha muri kano kanya, na cyane cyane ariko uganisha kuri ya gahunda yo kujya mu Rwanda kugira ngo ufatanye n'abene gihugu, ndetse we nabo muri kumwe ikipe yawe ifatanye n'abene gihugu muharanira uburenganzira bwabo, ubwigenge bwuzuye, atari bwa bundi bw'impumyi Kabarebe ishaka kuyobora ababona. Urakoze cyane kwibutsa amateka y'ishyaka Ishema, ukuntu ryigeze kungirira icyizere kugira ngo mu matora yo mu 2017 nzarihagararire, nzajye mu Rwanda ndihagararire mu matora, ngeze ku baturage b'u Rwanda gahunda twari dufite yakosora ya makosa yagiye abaho, cyangwa se bya bindi bitagiye byuzura, ariko bifite abaturage akamaro. Tutange umushinga wacu, tuganireho n'abanyarwanda, tuganireho n'abari ku butegetsi. Icyo gihe ntitwabishoboye kubera ko atari uko tubishaka,
nuko twambuwe uburenganzira ku mugaragaro ntibyigeze bivugwa cyane nabyo birantangaza ukuntu dufata indege kabiri kose bakatubuza kwinjira mu gihugu cyacu. Ariko twebwe uko duteye ntabwo ibintu byo gukorera ku mijinya, ibintu byo kuvuga ngo ibintu biracitse, ntabwo ariko mbibona, ntabwo biri muri filozofi yanjye ntabwo dufatanyije ni ukuvuga ngo niba bidashobotse none bizashoboka ejo, niba bidashoboka ejo bizashoboka ejo bundi, ariko reka tubigemo neza turi muri mood yo kubaka. Noneho rero muri iyi minsi ishize n'ubundi Ishyaka Ishema ryongeye kongera icyizere muri kongere ryakoze, ravuga ati n'ubundi uzasubireyo muri 2024 n'ubundi ujye kwiyamamaza, ndetse tugusabye kujyayo muri uyu mwaka, turaguha ikipe mujyana mujye muri uyu mwaka mugerageze kuganira na Perezida Paul Kagame na guverinoma ye, muvuge ibitekerezo byacu dufite kandi ko ari ibitekerezo byubaka, nta ntambara dushaka, nta maraso y'abanyarwanda dushaka ko ameneka, muvugane. Hari abantu batazi kwiya n'intwari ikomeye kuvugana, hari abantu bagira ngo ni ukwiganirira cyangwa no kwitemberera. Ikimenyimenyi ni uko byananiranye muri 2017. Twebwe twavuga ko tugiye kuvugana, nahagurukanye na Nadine Katsingi, nahagurukanye na Venante, yewe twe kumwe n'umwana, nta muntu twari dufite, ntabwo twavuga ko tuzarasa Kagame, ntabwo twavugaga ko ari umunyarwanda tuzamenera amaraso, nyamara abantu ko twinjira mu gihugu. Ibyo byerekane ko urwo rugamba ni urugamba serieux, ni urugamba Kagame atayobewe icyo dushaka gusobanura. Ubu rero tugezehe, ubu ni ukuri kose turabishaka kujya mu gihugu n'ubundi muri iyo mood, n'ubundi muri iyo ntumbero yo kuvuga ngo njyewe rwose ntabwo menya Perezida Paul Kagame kuko nzi ko ni umunyarwanda. Ikindi ni uko ari mu mwanya nifuza kwicaramo, ariko ntawicayemo kugira ngo ngire ikuzo gusa ryo kuyobora igihugu, kubera ko ari intebe y'ibisubizo. Ibyo nakomeje kubivuga kandi ndakomeza ndavuga kuko mu gihugu nka repubulika abafite ububasha bwinshi bwatuma akorana na guverinoma ye, akorana n'inteko ishinga amategeko, akorana na administration, abayobozi, noneho bagakora uko bashoboye banyuze mu nzira z'amategeko, banyuze mu nzira za administration z'ubuyobozi, bagafasha abaturage kugera kuri bwa burenganzira bwabo kugira ngo babugire kandi busesuye, babafashe kwiteza imbere, babafashe kuba mu mutekano, babone ikibatunga aho kubicisha inzara, babone bivuze barwaye, babakiranure kubera inkiko bashyizeho zitabera igihe bagiranye conflict, igihe bagiranye amakimbirane, babarindira umutekano kugira ngo badaterwa. Nta kundi nabikora nicaye hano, nta kundi nagaragaza urukundo mfitiye abaturage, ndahawe ubwo buryo bwo kubikora. Ngewe cyo mugaya ni kimwe gusa, yaretse tukavugana ubundi ubuse ndamurasa ko nanjye imbunda ngewe ngira, ariko dufite ibitekerezo nyamara nge n'abagenzi banjye dufite ibitekerezo byavuga bati ariko ari amakosa yabayeho kiriya gihe yo kuvangura abandi, yo kubashyira ku ruhande, twayakosoye dutya. Natureke tubibwira abanyarwanda bazabigaye babyumvise, kandi tugize amahirwe. Niyo mpamvu kuva mu ntangiriro dutangira Ishyaka Ishema twamye ibitekerezo byacu tubivuga ku mugaragaro. Hari imishinga tutavuze ko batatwemereye, ntabwo nari gukora kampanye yo kwiyamamariza kuba perezida bataba imbere, ariko dufite umushinga wuzuye neza wateza u Rwanda imbere, wafungura amarembo abanyarwanda baheze hanze kandi bakunda igihugu cyabo bagatahuka, abahisemo kwibera hanze bagakora imishinga mu Rwanda bakayikora mu mirenge yabo, bagateza urubyiruko imbere, bagateza imirenge y'iwabo imbere. Uwo mushinga turawufite udoze neza, wuzuye neza, dufite proposition zumvikana zagira akamaro, kandi tukerekana contribution nuko ibintu natwe tubyumva. Wenda bashaka bo bakiri ku butegetsi batararangiza manda bakabishyira mu bikorwa, twe nta cyari dufite. Ikingenzi nuko umuturage abyungukiramo, umuturage akaryama agasinzira adafite umutima uhora mu mutwe, cyangwa nanjye kuvuga ngo mu kibuno nk'uko abantu bamwe babivuga. Umuturage akumva yisanzuye wibwe muri kiriya gihugu, umuturage agakora atavuga ngo baranyica noneho ndaryamye sinzi ko bucya bwacya sinzi ko bwira, abantu bakagira umutekano. Ariko cyo kuyobora abantu b'abanyabwoba, abantu reka nzozereze ku kibazo warumbajije. Muri iyi minsi rero mu kwitegura, ngewe rwose ndifuza kuvugana n'abategetsi, ndetse bitangiye kuvugana na bamwe muri bo, nkabahamagara kuri telefone, abaganiriza. Ariko ikintu cyantangaje ni uko abo natekereza ko bafite ubutegetsi harabuhamagara bati niko Padiri Thomas umpamagaye nimero yanjye ikuye ki, ukabyara we umbabarire ntuzongere kumpamagara, utazangoraho ugatsindwa n'Imana, ndanagufunze. Byabayeho muri iyi minsi. Ibyo se byabayeho. yo n'amazina ushatse nayakubwira, ariko ntacyo bimaze, nta nubwo ngomba kuyavuga. Mu by'ukuri hari abategetsi nahamagaye, baba bashinzwe umutekano, baba bari mu buyobozi, bakambwira bati dufite ubwoba. Ubwo bwoba rero mbonye Perezida Paul Kagame none nabiganirizaho, abantu ko bakutse umutima, ubu ngubu ibintu rwose bizagera gute? Umuntu w'umutegetsi wakutse umutima ntacyo amarira abaturage. Cyangwa nawe arabufite, wenda nawe yarabufite, simbizi, nzamubaza niduhure. Ariko ngicyo ni kimwe mu byakosoka. Ntushobora kuyobora abantu b'ibikukamutima, abantu bakutse umutima ngo bayobore hanyuma batekereze amajyambere. Umuntu uri mu bwoba arihisha,
ntabwo ajya imbere ngo avuge umushinga we. Umuntu uhora mu bwoba ntabwo ashobora kwipanura ngo avuge ibitekerezo bye byiza byakubaka igihugu. Nyamara ibyo hari ukuntu twabikosora. Niyo mpamvu hari ukuntu tubona igihugu cyayoborwa ariko ntabwo gishobora kuyoborwa abantu batavuganye. Kiriya gihugu nakibayemo kugera muri 2005 hari za tentative zagezemo zibamo iyo abantu baganiriye, abantu bakajya bakaganira, bashobora kuganira bumva mutari kumvikana, ariko mwatangiye kuvugana amaherezo mugira icyo mugeraho. Perezida Paul Kagame afite inyungu nyinshi cyane mu kuvugana n'abanyarwanda muri iki gihe, ahereye kuri twebwe abarideri tukavugana tukaganira, ibyo tutumvikanaho ntacyo bitwaye. Icy'ingenzi ni ukuvugana icyiza gifitiye abaturage akamaro kigakorwa nande mbere na mbere n'uri ku butegetsi utararangiza manda, akagikora akagishyira mu bikorwa. Niwe igihugu kiba cyahaye ubushobozi, niwe igihugu kiba cyahaye ubushobozi, niwe kiba cyahaye bije yo kubikora. Ibyo ngibyo umuntu uri ku butegetsi, ni gute waba ku butegetsi? Njyewe sinzi ukuntu mbyumva. Ukaba uzi ko uzarangiza nabi, uzavaho bakwishe, ntiwiteganyirize uko wasimburwa kugira ngo nawe ubeho n'abana bawe babeho, ntiwiteganyirize uko ibyo wubatse nyine byazakomeza kubaho, ahubwo ukaba wagira gutya ukabishinga abantu b'impumyi bakomeza kubisenya mu mizi kandi aribo bagombye kubirengera. Aho ngaho niho mbona hari ikibazo gikomeye, ariko sinshaka gusuzugura abandi, sinshaka kwita abandi impumyi, ariko no mu rwego rw'ibitekerezo iyo umuntu avuze ibintu by'ubuhumyi ariko uburenganzira ntibugomba kubaho, ibyo nabyo bigomba kugaragara nyine bikumvikana, nabyo bigomba kuvugwa. Njye rero muri makeya nkaba numva turashaka kujya mu Rwanda, nizeye ko reka tugasubira mu gihugu cyacu ntibatubuze ubwo burenganzira bw'ibanze bwo gusubira iwacu, hanyuma bakaduha n'inzira yo kuba twatanga ibitekerezo byacu, tukabizerekana uburenganzira bwacu ndetse bukubahirizwa. Dufite ubushake rwose, nta bushake na busa dufite bwo gusenya, dufite ubushake bwo kubaka gusa, bwo gukora ibyiza byafasha abanyarwanda kuba batera imbere bakiteza imbere. Nta wundi mutima mubi inyuma yabyo, icyo twifuza ni icyo ngicyo. Iyo nzira yo tuyirimo, nkaba ninzira ko noneho ntawe uzatubuza kujya mu gihugu cyacu, ahubwo nkaba ntekereza ko wenda bari abategetsi b'i Kigali bagombye kumpamaga. Njye narabivuze mu biganiro, Paul Kagame atumye umuntu nizeye ko ari kuvuga ijambo rye, avuga ati ejo mu gitondo muzaze nahita ndege ishoye, mu cyumweru gitaha mwajya kumbona mukabona nageze i Kigali, baramutse bavuze bati inzira iraharuye ngo gutanga ibitekerezo twumve. Ariko ubwo sinjye njyenyine, iyo ni gahunda yacu y'ishyaka Ishema, iyo ni gahunda dufite dushyigikiye, nouvelle generation irayishyigikiye, hari n'abandi benshi nzi bari no mu yandi mashyaka bashyigikiye iyo gahunda, ko ntabwo tuzakora politike ku birometero 800, twese uyu mushinga turawumva. Abandi bose turi kuganira bo mu yandi mashyaka bagira bati tukwiye kuganira n'ubutegetsi, nicyo bashaka kuvuga. Ntabwo tuzayobora igihugu, ntabwo tuzatanga umuganda wacu turi muri Amerika, turi muri Canada, turi muri Afurika y'Epfo, tugomba kubikorera mu Rwanda. Waba uri no mu mahanga ukabutekereza igihugu cyawe. Ibyo ngibyo ngira ngo ntawe utumva ko bifite akamaro. Igisigaye ni ukubona inzira yo kubishyira mu bikorwa kandi tukabishyiramo neza. Kabarebe rero ndamwiyamye ntavuge ko bashaka gutanga ibitekerezo byanze bikunze ngo nta kindi bafite cyo kuvuga ngo uretse ingengabitekerezo ya jenoside, ni ukuvuga gushaka kurimbura abandi. Iyo political space kugira ngo dutange ibitekerezo bizima, turashaka ubwo bwigenge, iyo freedom of speech yo kuvuga icyo dutekereza kandi tutagamije kurimbura abandi, dufite ijambo ryo kubaka. Ngaho rero ndongera kwifuriza abanyarwanda umunsi mwiza wa independence, mbereye kuri perezida wa repubulika na guverinoma ye, ahabwira ni nyabune bazi u Rwanda, sinvuga ko bataruzi, bazi abanyarwanda, bazi ibyo bakeneye nubwo babibima, ariko bazi ibyo bakeneye. Mu byo bakeneye harimo uko babaho bisanzuye mu gihugu cyabo, ubwo ni uburenganzira bw'ibanze. Harimo uko babasha kuvuga icyo batekereza, harimo uko babaho biteza imbere ku buryo bugaragara, ntawe bambura ibyabo. Umuntu ugatunga famiye yawe bakoze, ntibakwambura utwawe, ntibakwambura agasambu kawe, ntibakubuze gucuruza ngo utere imbere. Umva gukora politiki mu gihugu nka kiriya ntabwo byoroshye, ntawe utabibona. Benshi babiguyemo, benshi babimenye amaraso yabo. Inkotanyi zarwanye, iziri ku butegetsi zizi neza abo zasize inyuma, zizi neza babiguyemo barenga miliyoni. Paul Kagame azi aho uwo yasimbuye ari ubu ngubu, azi kandi ko nawe nta cyamubuza kujyayo, cyane cyane abayobozi bakareka gushyira mu kaga igihugu bayoboye, kandi birashoboka. Iyo nzira rero yuko abantu bakora politiki bagafungura amarembo, bakareka kwihambira gufunga umutwe no kwihambira kuri ya makosa nk'ayandi yadukozeho muri za 50 na kangahe. Abantu bagafungura, ndasozereza kuri iryo jambo rikomeye, bakava muri mentalite yo kumva ko hari bene igihugu abandi bakaba ari abagaragu babo, ko hari abavukiye gutegeka abandi bakaba bagomba kubabera abagaragu. Niba ufite impano yo kuyobora ni byiza cyane, niba ufite impano yo kuyobora, Bibiliya niko ibivuga, twebwe dukoresha na Bibiliya, ariko impano wayiherewe inyungu ya bose, inyungu ya community.
ntabwo wayihereye kugira ngo ukandagire abandi bakandamiza. Niba ufite impano yo kuyobora ni byiza, bikoreye abaturage babibone, wenda ejo bazanagutora bongere banagutora nta kibazo mu buryo buteganyijwe n'amategeko. Iyo mpano niba waravukanye iyo mbuto ni byiza, ariko imbuto ntiwayivukanye kugira ngo abandi bakubere abagaragu bafite n'agazi. Ariko wikwishuka ngo igihugu kitiranye nawe ubwawe, wikwishuka ngo witiranye umutungo w'igihugu n'uwawe bwite. Fungura amarembo, ndasozereza ku mukuru w'igihugu, utureke natwe tuze mu gihugu cyacu, uduhe rugari dutanga ibitekerezo, dutega amatwi, ibyo ubona wakora mu gihe ukiri muri manda yawe ubitunganye rwose nta shyari bihari, uduhe akanya izo ngabire dufite zubaka zigaragare zifasha abaturage ntacyo zabuhombye. Urakoze. Mu gusoza ikiganiro reka nkubaze akabazo gato cyane. Umuntu anyohereje message aravuga ati ese ko uvuga uti Perezida Paul Kagame kandi nawe ukaba uri perezida, nawe ubwawe ukaba uri perezida wo mu buhungiro, kandi nta bihanga bibiri bitekwa mu nkono imwe, ubwo bizagenda bite nugera mu Rwanda? Icyo kibazo wakidusubiza mu masegonda makeya kugira ngo umuntu twohereje ubutumwa nawe ararasubijwe, hanyuma dusoze ikiganiro cyacu. Nyakubahwa Padiri. Nta kwitiranya ibintu, kugeraho abantu bashyira guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro nta kaga, ubundi ibintu byakagombye kugera. Iyo guverinoma iri mu buhungiro, icyo twayifurije kuba yatangira biri no muri sharite yayishyizeho, ni uko iyo guverinoma yava mu buhungiro ntiyongere kubaho, kubera ko bari mu buhungiro batashye. Nta kindi, inshingano yayo niyo. Nitubasha gutaha tukajya mu gihugu cyacu, nta guverinoma mu buhungiro izaba ikenewe. Guverinoma y'ubuhungiro ntabwo ikenewe mu gihugu imbere. Mu gihugu hakenewe guverinoma yatowe n'abaturage, ishyizweho n'abaturage. Guverinoma y'ubuhungiro ishyirwaho mu rwego rwo guharanira uburenganzira bubuzwa abari hanze y'igihugu mbere na mbere, impunzi n'abandi bahezwa hanze y'igihugu, ariko n'abari mu gihugu batabasha kwivugira. Ariko ibyo bikosowe, mbabarire, impunzi zigahabwa uburenganzira bwo gutaha mu gihugu cyazo, ubwo icyo gihe dutangira gukora mu nzira ziteganywa n'amategeko mu gihugu. Niyo mpamvu dushaka gutanga dushinga ishyaka mu gihugu, aho gushinga amashyaka hanze rikurikiza amategeko y'igihugu. Niba haratagororotse neza, impaka zinyuze mu nzira ziteganyijwe mu nteko ishinga amategeko no mu zindi nzira ziteganyijwe, amategeko agenda gukosorwa. Nta gihugu na kimwe ku isi kitagenda kigorora amategeko yacyo gishyiraho n'andi. Icyo twifuza ni urwo rubuga mu gihugu cyacu. Twihaye urubuga hanze, kubera ko turi hanze. Urubuga turuhawe mu gihugu, urubuga rwo hanze ntirwaba rugikenewe. Uwo nguwo ntabwo nzataha mu Rwanda ndi perezida mu Rwanda. Mu Rwanda haba perezida umwe, ibyo byumvikane neza. Mu Rwanda haba perezida umwe watowe n'abaturage. Umuntu akaba yakwifuza ko ayo matora aba anasesuye, akaba nta kwiba amajwi byabayemo. Icyo nicyo twifuza guharanira. Ntabwo duhamye ku ititire ngo ya perezida w'u Rwanda wa guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro. Ubuhungiro nta kaga, yaba ubuhungiro bwashobora kuvaho, abanyarwanda bose babishaka bagataha mu gihugu cyabo, abashaka kwigumira gukorera hanze bakabikora kubera ko babihisemo, ariko bafite n'uburenganzira bwo gutaha iwabo igihe babishakiye no gukora imishinga mu gihugu. Ngayo nguko ntabwo duhambiriye rero kuba mu buhungiro. Nababwira ngo n'ejo mu gitondo, niyo mpamvu ishyaka Ishema ryamwe ngo ntirizarenze kwa 11 utarataha, yaba no mu kwa 7 ukunguko twatangiye uyu munsi zafungurwaga tugataha, yaba mu kwa 8 twatahaga. Nta bindi, ibibazo byabo byatangiye kubona ibisubizo. Icyakora turabiharanira kandi tuzakomeza tubiharanira, kandi mu Rwanda tuzataha byanze bikunze. Ariko cyane cyane twakwifuza gutaha neza, tugataha nta nduru, tugataha nk'abashaka kubaka, n'icyo disikuru nziza yo kubaka, nta disikuru yo guhora mu bitagenda gusa, ahubwo tugahora tuvuga tuti ibi byakosorwa bitya, ibi byagirwa neza, byaba ameliyore gutya, ibi ngibi wabikora gutya byarushaho kugira abaturage akamaro. Akaba ariyo mvugo ituranga, aho guhora mu mvugo ya byacitse. Ntawe ngiye gusozereza ku nkuru nigeze kuvuga n'ubundi. Iyo nkuru ni igihe mu mezi ashize nigeze kujya gutanga ikiganiro kuri universite ya hano Paul Havre, hari abantu b'abanyafurika turi kuganira. Nuko umusore wo muri Gabo amaze kwivuga ko wundi we maze kuvuga ko ndi umunyarwanda kandi mparanira politiki, ahita afata ijambo ryiza avuga u Rwanda neza rwose, avuga ati ya no muri Gabo, ati ndishimye rwose uruwo kwa Perezida Paul Kagame. Ndiyambaye no kugira ngo ngire icyo mvuga, ahita avuga ibyiza abona ku Rwanda rwose, ko u Rwanda ari intangarugero muri Afurika, ko u Rwanda rwateye imbere rwose cyane. Uko bivuga ariko nkagenda akarahaje numva kashinya kari kuzamuka. Avuze u Rwanda ariko ubwo umuntu ko ari parazi, namuga ndikiri kuvuga nta byinshi. Dufite ibibazo bikomeye bitavugwa, dufite ikintu kimeze nka apartheid mu gihugu. Zamwe nyine tujye tuvuga dukritika ikagenda mu Rwanda bivangura ko kubuzwa uburenganzira, nanjye bikubitaho ngaho. Umunyagaba aravuga ati umuntu rero ni umusore kuri njye, wari umusore mutoya wiga muri university, aravuga ati umuntu uri kuko atariguze padi ibyo bintu uvuze, ati
twebwe ibyo tumaze kuvuga ni ibyo u Rwanda rwerekana twebwe tubona turi mu mahanga. Ibyo bibazo byanyu interne byo mu Rwanda ibyo birabareba muzabikemura cyangwa mu bireke twebwe ngiri kwivugira ibyo tubona. Ariko nanyire none numva ngize isoni amaze kubivuga kandi ariko se koko babarahe u Rwanda bari kuruvuga neza. Yego dufite ibibazo interne ariko ibyo nyine ariko bireba ibyo bitureba rero tugomba kubijyamo nyine n'ibyo by'uburenganzira nabyo twabishyira ku ruhande nyine. Kuvugwa neza ni byiza hanze nkanjye uvuga ni na haranira no kuyobora igihugu kuki se naharanira kuyobora igihugu kivugwa nabi. Ako kantu ni keza kuba u Rwanda rwavugwa neza inyuma dukwiye kubishyigikira ariko nditureka amaso nyine ndukura ijisho kuri bya bindi by'imbere mu gihugu bya bibazo dufite byo kuvangurana bya bibazo bya pariteji bya bibazo by'ibitagenda ariko ntabwo aribyo tugomba no guhoramo tubishyira imbere ahubwo tugomba no guhindura n'imvugo ariko tugahindura n'imikorere tuti byakosorwa iki cyakosorwa gutya ngira ngo niyo mvuga hari ari nacyo nifuza guhera kuri independence ndumva ariyo mvugo nanjye nshaka kugira guhera kuri itariki ya mbere z'ukwa karindwi 2019 ko najya muri positif nkajya muri langage de proposition. N'ibyo mvuga bitakumva none ariko nkajya mvuga uko ibintu byakosorwa uko ibintu byatanga umuti uko ibintu byakubakwa neza kurusha aho guhora muri byacitswe nubwo nabyo tugomba kubibona nubwo tugomba kunenga ibigomba kunengwa ariko intumbero yo kubaka n'intumbero yo gushaka ibisubizo. Murakoze nongeye kwifuriza abanyarwanda bose umunsi mwiza wa independence. Yaba rwose kuri independence y'ubutaha umwaka utaha twari kuzaba turi mu Rwanda turi gufatanya guharanira ko uburenganzira bwa buri wese bakomeza gutera imbere nkabivuga niyo nzi ko ari urugendo ku Rwanda rutahita ruba paradizo mu munsi umwe ku Rwanda rutazaba paradizo ariko iby'ingenzi criminality kavamo ibintu byo kwikubira umutungo w'igihugu bikavamo ibintu byo gusuzugura abandi ko hari abavukiye gutegeka abandi bavukiye kubabera abacakara bikavaho abantu bagatangira intumbero yo kubaka. Iyo witegereje inzu igezemo hagati ntushobora kumenya niba bari kuyisenya cyangwa bari kuyubaka ariko urategereza gatoya ukabona inkuta ziri kugenda zegera hejuru bwacyo ukabona iriho sharupande uyirimo abakinyagirwa kubera ko itarasakarwa ariko icyizere ko iyo nzu izasakarwa bitandukanye n'inzu bari gukuraho amabati bari gukuraho inkuta. Yaba u Rwanda ndetse kurubana nk'umushinga ariko uri kwiyubaka ugenda ujya imbere ibitagenda neza wenda tukabivuga cyangwa se bikatubangamira ariko ntibiduhagarike tugakomeza tugashyiraho ibivuze tugashyiraho tukubaka amahoro tukubaka amajyambere ariko amajyambere agera ku baturage. Umutima wanjye utera umuturage ikintu ukora uri umuyobozi ntikigere ku muturage ntiwibaze ngo umuturage azagikuramo icyo azacyungukiramo iki wenda uri gukora inda yawe nzapfana agahinda ashatse nimba iyi ntego tutayigezeho yo kuvuga ngo duhabwe uburenganzira tubone ubushobozi bwo kuba twagira ikintu dukora cyagirira abaturage akamaro kigirira urubyiruko akamaro urubyiruko rubone imishinga iruteza imbere urubyiruko turufungurira amarembo rujya gukora mu mahanga rukore mu Bushinwa rukore hehe ruteze igihugu cyane imbere urubyiruko rwige neza iyo ntego nitutayigeraho ngamvuye hari icyo ntujuje nzapfana agahinda ariko nizeye ko Imana ihari ko Imana izamfasha ko nagira ikintu nkorera abanyarwanda nanjye na bagenzi banjye dufatanyije bameze bashatse ba Nadina n'abandi tuzafatanya tukagira ikintu tubakorera tukabakiza agahinda tukabavura agahinda tukabavura ubwoba bakabaho batuje bishimiye abayobozi ngiyo kiriteri abanyarwanda bakaba bavuga bati dufite umuyobozi mwiza dufite umutegetsi dukunda atari amagambo batamufashe mu ijosi ngo bavuga ko Padiri Thomas ari mwiza akabyivugira kubwe kuko avuga ati igihe Padiri Thomas yayoboraga hari ikintu nungutse hari ikintu umwana wanjye yungutse hari ikintu yatumye igihugu kintezaho imbere abayobozi bakongera bakaba modeli aho kubabona ngo ujye uriya n'umucene kabuhariwe uriya ni mujura kabuhariwe uriya ni maraya kabuhariwe abayobozi b'igihugu bakongera bakaba nk'intangarugero umwana w'urubyiruko yareberaho ndumva nshaka kuba nka minisitiri kanaka ndumva nifuza kuba nka burugumesitiri kanaka nubwo turi gusoza kenshi hari umuyobozi nahamagaye ejo bundi ukora muri perezidanse noneho arantuka arambwira ati nimero yanjye ninde wayiguhaye ndamubwira ariko se umuturage kuba abonye nimero yawe ni ikibazo koko ati ni ikibazo nyine ni none kuba ukora mu mwanya mwiza nk'uwo ukora hafi ya perezida wa repubulika rwose utewe ipfunwe nuko naguhamagara nkakuvugisha ndi umwenegihugu aturamenye ntuzongere kumpamagara ndumva rero nari nzi ko gukora aho ngaho rwose byakagombye kugutera ishema ukaba wansubiza neza kubera ko wegereye n'umukuru w'igihugu nawe unyumve ubu ndamuhagarara n'umwana w'igihugu akanyuka inabi akanduka ubwo se ubwo bimumara iki kuba yicaye aho ngaho yicaye mu biro hafi y'ibiro perezida akoreramo ibyo ngibyo bimaze iki koko perezida Paul Kagame uhindure abo bantu cyangwa se urebe ukuntu wabigenza rwose abantu bakwigira bari kubikuka mutima
bagira ishema ryo kuba baganira n'abaturage kandi baharanira ineza y'abaturage ntibabikange ngo ndamuhamagaye ngo ndamwicisha kubera iki ngayo nguko icyo twifuza ni uwo mushinga watuma ubutegetsi bw'u Rwanda abaturage bongera barushaho kubwibona. Inzego z'umutekano ntiziri inzego zihungabanya umutekano cyangwa abaturage bazitinye zibatera ishema. Niyo mpamvu ishyaka ryacu ryitwa ishema. Abayobozi b'ishema ry'u Rwanda, inzego z'igihugu z'ishema ry'u Rwanda, imikorere ya leta y'ishema ry'u Rwanda. Abatabyumva kimwe n'abari ku butegetsi babikritike ntibapfe, babikritike bavuge ariko badasenya gusa bavuga nabo ibyiza bakora kandi bazahavugiye nawe cyo kuba babikora. Ngiyo politiki twifuza, niyo politiki numva nitangiye ikantesha ibyo nari ndimo byo kwigishiriza iby'ijambo ry'Imana. Nta jambo ry'Imana ryo ngiryo niko Papa dufite avuga ko kwitangira abantu mu buryo bwa politiki ariyo kimenyetso kiruta ibindi byose kuri iyi si cy'urukundo. Nuko numva ari ubutumwa ndimo, numva ari ubuhanuzi bwanjye ndimo, ngiye impamvu nabyiyemeje kandi na bagenzi banjye turi kumwe tuzakomeza kubiharanira kugeza tugize icyo tugezaho abanyarwanda. Umunsi mwiza wa independence kuri bose, umunsi mwiza ku mukuru w'igihugu, ubutaha azana wuhimbaza nazongeye guhimbaza umunsi yafashe ubutegetsi gusa. Umunsi mwiza ku muturage uteze amatwi ikiganiro nk'iki ngiki, ku muturage ushaka amahoro akayashakira n'abana be, ku muturage ufite ubwoba ariko wifuza kubaho yisanzuye, umuturage wifuza ko yakora ibikorwa bye akishimira akarya imbuto zabyo ntawe umuhagaze hejuru, yishyira akizana mu Rwanda rwigenga. Ndakoze. Murakoze cyane bwana Padiri Thomas Nahimana. Turabashimiye kandi bakunzi ba Radio u Rwanda kuba mwakurikiranye iki kiganiro. Nagahora kagaruka murara haryana. Ishema ry'u Rwanda iharanira ukuri, twari no gusaranganya ibyiza by'u Rwanda. Ishema ry'u Rwanda rizaharanirwa n'abana barwo, rihuze twishyire hamwe twese uko tungana, amoko yose ntakibananira, duharanira amahoro n'amajyambere arambye, twibike ubumwe bw'Abanyarwanda, tugende dukenyeye ukuri, twiteye ubutware no gusaranganya, duharanire uburenganzira bw'abana b'u Rwanda bose uko bangana, batareka ntituzateshuka, duharanire amahoro n'amajyambere arambye, twibike ubumwe bw'Abanyarwanda no gusaranganya. Iyi ni radiyo u Rwanda, ijwi rya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu Burundi.